urakaza neza mu rubanza. Uzi kugenda neza nkuko nawe waje amahoro. Nawe nyinyaza. Tereka tubifurize umwaka mushya muhire, tukavuga ati Happy New Year. Cuceka ibyo nawe bikubajije. Tangira uvuga amazina yawe. Bimigiye Kanyombya official. Winyereka ibyo bihanga. Nugerageza kubeshya ndakohereza mu muriro utazima. Kanyombya kayitangore jolie, Kanyombino. Kayitangore, umva icyaha cya mbere ushinjwa. Ukiri mu isi, wagaragaye mu rusengero kenshi, ariko ntiwigeze utanga icya cumi. Gutanga icya cumi cyari deni ry'umuntu ndimo? Si icya cumi gusa, n'amaturo asanzwe, ntabwo wigeze uyatanga. Kira yewana winsakuriza. Ese ndashaka kubaza, mu ijuru hari banki? Izaya bikamo uko bavuga ko Imana iba mu ijuru. Hariya witwa ndera? Nitwa Marayika Gabriel. Uri ikigoryi. Ekonomi ntabwo ariko wayikora mana. Ariko ndakubwiye ntacyo waha Imana. Usibye gusenga ukajya hasi ugapfukama. Ubu ngubu tubayeho nk'abantu bafite ubwenge baciye akenge kubera iki? Kubera akabaro k'inzara y'amafaranga, kubera ko nta sponsor tubona. Icyaha washinjwaga kiraguhamye. Iyongereho n'icyaha cyo gutuka. Kira yewana winsakuriza. Imana ntabwo ikeneye amafaranga yawe. Ntike yewe nuvuga ngo n'igitambo nka kwa kundi Isaac bamutanze babwira Abraham ngo atange Isaac. Yasanze Isaac yasanze Abraham ari umuntu w'igicucu udafite ubwenge. Aweza marayika ati we. Ahari menye waketse ko turi gukina nawe. Uru rubanza ni urutsindwa urajya kwa Satani. Satani muzanye ute? Nawe se arashaka kujya mu maturo. Icyaha cya kabiri. Ukiri mu isi wari nyamwigendaho. Nta muntu wigeze ufasha kandi wari ufite ubushobozi. Ntabwo mbiha agaciro simbyemera. Wanereye mu isambu se? Wakubuye nibuze muri isambu? Ubu nta soni ufite. Usibye kuba nta muntu wafashije, niyo wavugaga ko ugiye gusenga, nta muntu wasengeraga. Ibyo bintu rero narabyangaga kuko abenshi babigwagamo. Na Yesu yaravuze ngo nimugende mwisengere n'abana banyu. Njye nzajya nisengera. Narasiritse sana kubera n'inzara. Ibyaha byose biri kuguhama. Nkurikije uko ndi kukubona, ntabwo ukwiriye kwinjira mu bwami bw'ijuru. Ikindi cyaha ndi kubona ushinjwa ni ubusinzi bukabije. Nta byiringiro ngo. Fast, uzabimenye n'inzoga nazo nkwa naziretse. Cece kwa mupfapfa we, ni gute watinyuka guhakana icyaha kandi bigaragara ko. Niko bimeze w'intombokera wimbwira nabi. Uri umupfapfa cyane. Ubuzima bwawe wigeze wifuza gukorera Imana? Ibyo ni icyifuzo rero, ntabwo Imana yemera abantu bifuza. Ibyo bintu byo kwifuza. Ufite ikibazo gikomeye. Muri aka kanya urumva ari icyo ukwiye gusaba Imana. Icyo mbwira Imana? Ikwibwira ibirimo amafaranga. Ni bwa bupfapfa n'ubundi. Byoroheye ingamiya kwinjira mu zuru ry'urushinge kurusha uko wakinjira mu bwami bw'ijuru. Umuco ni uwo, igihe ni iki, ubwenge ni ubwo. Reka nkubaze ikibazo. Umaze igihe kirekire ku isi, mu bigaragara urashaje. Wigeze wumva? Ninde wakubwiye ko nshaje? Wari wambona nsabirizi wanyu? Wireba ko ufite amenyo ngo nawe ufite sindi uruhinja. Uko biri kose ni ibyangwiriye. Gabanya amagambo, ibyaha byose byaguhamye. Sha mudatuma tumboka kuko nduma navuga nabi. Senga Imana yanjye kuko nicyo kintu nyishyura, kuko nta kintu ushaka kwishyura Imana. Imana ntabwo wayiha inzu, ntabwo wayiha etaje, ntabwo wayiha iki, ntabwo wayiha imigati, ntabwo wayiha amandazi. Nta na rimwe wigeze ugaragara mu rusengero ubishyizeho umutima. Ko naheruke nta Bibiliya mfite mu rugo se? Njye mfite ijambo ry'Imana ndasenga kandi. Niba koko warasomye Bibiliya, tubwire ninde wambukije Abisirayeli inyanja itukura? Yitwa na mupenzi yenu. Mwandika ko mwandike mupenzi. Ibyaha byose umaze gushinjwa biraguhamye. Kubera izo mpamvu. Kubera iki uramburanya nkande? Fuck you.